mwiriwe neza abandi mwaramutse aho muherereye ku mpera z'isi zose ku migabane y'isi turabirijeho kandi turabaramukije nk'uko mubibona turi kumwe n'abasore babiri hano imbere ya kamera abasore beza cyane mbere na mbere ndabanje ndifuziza umwaka mushya muhire yuko ni byiza turi kumwe hanyuma namwe muraza kwifuriza abandi sibyo muratangira rero kwibwira abantu mbere yuko twinjira mu kiganiro rero kugira ngo abantu babashe kubamenya turahera kuri mugenzi wacu ufite microphone hariya uribwira abantu usingize mugenzi wawe nawe yibwira abantu mwakoze rero tumenyere kugaragara kuri iyi channel yego nitwa Iranzi. Okay, mwakoze cyane Iranzi nde nitwa Iranzi Muhodari. Okay, Iranzi Muhodari nuko abyivugiye bimaze kugera hano kenshi wenda mumaze kubamenyera bikasingiza mugenzi wawe nawe yibwira abantu bamukurikiye. Okay, rero urubyiruko rwiza hari ibibazo hano mfite shaka ko babaza kugira ngo mubashe kudusubiza kandi bifashe n'abafana bacu kugira nabo babashe kugubwa neza kandi naho bagiye bagira ama challenge bumve ko ariko muri atari bo bonyine. Turahera kuri Iranzi, uratubwira ni ibihe bibazo bibiri wagize muri 2024 challenges zibiri wagize muri 2024. Nakoze ibibazo ni byerekeranye no mu buzima busanzwe utubazo nyine wahuye natwo urumva igihe ushobora guhura na twinshi ariko tubiri nyine dukomeye wahuye natwo wumva tunakujegeje muri 2024 kandi niba ntatwo uratubwira ko ntabwo. Akabazo ka mbere nahuye nako yego ni ukudrivinga muri city kubera ko kubera ko kudrivinga hano mu mujyi hariya mu mujyi wa Melbourne ntabwo biba byoroshye. Mu busanzwe nari nsanzwe gutwara imodoka ariko nawe ugezemo nyine imihanda iba nk'incanga ukuntu ugasanga ntaninze ahantu nari kubanza guhagarara hari ukuntu nyine byancanze. Melbourne city iri bize kabisa, hari abantu benshi batahatwara hari nanjye umunsi wa mbere ntatwara nanjye natukuye kabisa naraje ninjiye mu nzu abantu barambwira ati watukuye barambwira ati ntimubizi ukuntu bimeze. iya kabiri indi challenge ya kabiri ni ukubona imodoka nkoresha mu kazi ntabwo byari byoroshye. namaze kuyibona ngira ngo none birarangiye noneho maze kuyibona n'umuhanda imbere n'umujyi imbere umujyi hari ukuntu nyine byancanze ariko ubu nyine uko biraza ubu umaze kuba kabisa master ubu twaza watwerekeye kabisa ubu nyine ni ukwakira abashyitsi. Asante. Okay, singiza mugenzi wawe ikibazo nico nawe uratubwira imbogamizi zibiri wahuye nazo mu mwaka wa 2024 ushize. Imbogamizi ni nyinshi pe ni nyinshi nuko ntabwo nazibara mu nzira zibiri zikomeye nta zikomeye ntabwo zirimo ni ukuri ni nyinshi ngaho tureze zibiri izo nahuye nazo navuga ko ziri ari izanjye bwite. ni person. Okay, sawa ariko zararangiye se cyangwa tuzihudumiye uyu mwaka wundi zizagaruke? Zararangiye. Amen. Okay, tukira aho ngaho n'ubundi ni ibihe byiza wabonye noneho muri 2024 bibiri? Ni byinshi wabonye ariko wenda tubwire bibiri byiza wabasha kubona cyangwa wagezeho. Byiza nagezeho ni byinshi ntabwo icya mbere hari ibintu nari ndi kwiga narasoje niyo achievement navuga ko nagezeho. Ikindi kuba nararangije umwaka uri amahoro nkagera no muri uyu mwaka nyine ntabwo aba ari ibintu nyine bisanzwe cyane rwose. Amen.
singiza papa hariya nawe tubwire ibintu cyangwa niba birenze bibiri tubwire ibintu bibiri cyangwa se bitatu byiza wabonye mu mwaka ushize wa 2024 uvuga ati uyu mwaka wambereye mwiza kabisa akantu naka ntabwo nari mfite mu yindi myaka. murakoze. Yego. Ibyiza ni byinshi cyane umuntu yabonye, byinshi tubona rimwe tukabyibagirwa, kandi wenda hari iveta hari ukuntu avuze ngo hari ukuntu atabyibutse nyine rwose, kandi hari ibintu byinshi Imana yagiye dukorera muri uyu mwaka, ariko ku giti cyanje icyiza cya mbere ni uko iyi gurupe cyangwa se abagize iyi cano twongeye kugira imbaraga. Hari ukuntu nyine byari hasi mu myaka 3 ishize, ariko ubu nyine hari ukuntu twahagurutse, ubu nyine turinde icya kabiri ni kuri kakawete, nubwo tutayigarutseho. Hari n'umukakawete wanjye uri inyuma ya kamera, nawe yaranshimishije noneho cyane cyane mu mpera z'umwaka. Yewe ahari ndaburamukije. Yego, arabyumva rwose kakawete. Murakoze cyane. Ni byinshi by'ukuri tuba twaragiye tubona mu mwaka, kandi byinshi ari tubyibagirwa, ariko nyine ukavuga ibyo wibuka. Ariko umwaka ni munini, twabonyemo ibyiza byinshi n'ibibi byinshi, ariko icyo dushimira Imana ni uko byose twabinyuzemo kandi tukabisohoramo amahoro. Turakomeje ibibazo noneho rero twigiye muri 2025, mwaka musha, umugisha w'intambwe sha. Noneho niyihe migambi mufite muri uyu mwaka? Wenda nawe ntiwavuga byose ni personal, ariko like common ushobora gusharinga, kandi nabwo utari happy nabwo nta kibazo. Migambi wenda watanga imwe cyangwa ibiri ubona kuvuga ati muri uyu mwaka dore mu byo nihaye muri plan zanjye muri uyu mwaka iki kitazabona. murakoze. Yego. Ni ukuvuga ngo uyu mwaka hari ikintu cyo gusevinga ifaranga kabisa. Nta gusesagura kubera ko umwaka wo hirya hari ukuntu kabisa ekonomi ugiye kubashishira. Oya, umusezerere abantu tugiye kuba murumva nk'abantu. Oya, ntabwo ari uko bashisha. Hari ukuntu umwaka nyine wo hirya ndetse n'indi igize ni ukuri ibintu byo gusevinga cyane nk'amafaranga tutabisitagaho. Uyu mwaka ugiye kubashisha muri banki. Uzazuha umwe tuzafasha abavandimwe n'inshuti, ariko kandi ntabwo tuzibagirwa cyane gusevinga amafaranga, kuko niyo mpamvu twirirwa muri site nubwo yabanje kuducanga. Ariko nibyo da Bibiliya yaratubwiye ngo ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ni ukuvuga ngo you have to love yourself then others. Ugomba kwikunda wowe ukaza gukunda abandi. Ukomeje rero nk'abandi ukiyibagirwa, kandi iyo ukeneye kubikira family n'ababebe n'abandi future, nibyo ngo ni akantu keza watekereje neza kabisa, kandi Imana izabigufashemo. Uyu mwaka kabisa uzagire big savings. Icya kabiri wumva muri mwaka. Icya kabiri wumva intego ufite muri uyu mwaka. Indi ntego ya kabiri apari ya saving, ikindi kintu waba ufite muri plan? Ni ugusenga. No gusenga. Wow. Oya, Imana iraguhagurukije kabisa, kandi izagukoresha iby'ubutwari. Singiriza mugenzi wawe, nawe turakubaza icyo kibazo. Ni iyihe plan ufite muri uyu mwaka wa 2025? Uvuga ngo sinabigezeho, ariko uyu mwaka noneho ndabifite kandi Imana izabimfashamo. Murakoze. Ni byinshi nyine umuntu yifuza kugeraho, imipango ni myinshi pe. Imwe nyine abari bwite umuntu yenda atasharinga ku bandi, ariko ibyo navuga na sharinga wenda nshaka kubona, nshaka kugeraho muri uyu mwaka. Icya mbere ndashaka kubona license. Icya kabiri ndashaka gutangira akazi. Wow, urumva nawe iyo achievement ni nziza.
ndabyizeye kandi ndabikwaturiye ntibikubere license uyibone as soon as possible n'akazi kandi kuko ibyo ni ibintu bikurikirana kubona akazi nta license biragoye ariko byose ubibone hanyuma byose ubibone muri uyu mwaka hanyuma twagiye ugifite mikrofone turabizi kuri ingaragu kubera ko ushize warabitubwiye umusore mwiza kuri wowe ni umusore umeze gute umusore w'inzozi zawe wumva uzakubera papa w'abana bawe ushushanya mu ntekerezo umva azaba ameze ate ubundi ufite mu ntekerezo zawe kuko uracyari umwana yego ariko uravuga ati ayiwishi ko umugabo wanjye azaba ameze gutya na gutya na gutya kuko abantu bakunda bitandukanye wowe tubwira uko umugabo wawe azaba ameze byose byose umudisipurayingi kabisa uvuge ngo endetroa wowe umugabo wanjye kuko no kuvuga birarema kurema iyo watura birarema turabizi ko ntawe ufite kiri umwana ariko nubivuga bizakubera ntabwo ndamutekerezaho ntabwo natekereza ngo uvuge ngo numva umugabo wanjye yaba ameze gutya ndabitekerezaho rwose nyine umuntu aranabisengera nubwo umuntu aba atazubaka ariko umuntu nyine azasengera urugo rw'iwe waba utarashaka umuntu navuganye nsengera ni umuntu usenga pe umuntu usenga ya okay ni byiza njyewe ndashaka gufasha urubyiruko ahangaha ni ukuri njyewe nasenze umunsi umwe kandi murajya muvuga ibintu azi nsengera umugabo nabisengeye umunsi umwe ariko iryo joro umunsi musengera hari nijoro iryo sengesho ryazamutse ndireba mbona ririnjiye mbona rigezeyo numva kandi numva birarangiye kandi sinongeye iyo umuntu bafite uko abana n'Imana uwo munsi hari abamama benshi tuganira akambwira ngo jewe ngo sinasengeye umugabo umwe akambwira ngo jewe nasengeye ngo data w'ubwe na mama kubera ko nta babyeyi nagiraga undi akambwira ngo njye sinamusengeye n'umukobwa mwiza sinamusengeye undi akambwira ngo jewe naramusengeye cyangwa jewe nari ntegereje gusa umuntu uzaza no mudiscribing abagabo niba ukunda umugabo uri romantike muvuga ngo mana keneye umugabo uri romantike gusenga ni byiza ariko hari igihe umuntu yaba asenga nta bantu benshi b'abadivorce muzi basenga uvuga ngo mama ndashaka ko umugabo wanjye azaba ameze gutya azaba asenga azaba nkunda azaba twuzuzanya azaba yemera umuhamagaro wanjye azaba yemera uwundi we kugira ngo n'urugo rwawe ruzakora utangire urureme none ni ukuri urubyiruko rurashishikariza gusengera ingo zabo before kiraba uzi ufata umwanya wiyirize uvuge ngo mana ABCD niwo mugabo nshaka kugeza niba uzamubona kandi akaza afite za karagiteri kuko iyo wasengeye ikintu uzi unakigenzura kiza kinabukamenya ko ari cya kindi wasengeye ariko kuko gusobanuje umukobwa mwiza nta muhungu uzaza sinzabona umuhungu wayo nasengera umugabo gusa nje amahirwe yanjye nuko nasenze uwo munsi nyine angana n'aya buri munsi yamagendageraho kandi nyine mbona igisubizo nasabye ko nyine cyari guhana nk'uko nyine nari nabivuze rero mujye musengera ingo zanyu mutarazigeramo kugira ngo Imana ibafashe choice kuko hari igihe duhitamo bijyanye n'amarangamutima yacu ugasanga tugeze imbere dusanze twahisemo ikintu kimwe kunze umuhungu w'igikara kuko ndi inzobe tuzamwacina kunze inzobe kuko ndi igikara tuzazara abana bombi nyine nkunze ibiki no ibyo ntabwo ari iyo bigeze mu rugo ibyo byose tubibona ubona karagiteri rero muze musengera ngo iyo ni devoir komezeho uremo umugabo muzabana umugenzi wawe aho ngaho turaza kubaza ikindi kibazo ni ibihe byiza wabonye mu kubaka urugo twarakikoje ushize wubatse urugo ukiri mutoya mu minsi mike umaze mu rugo watubwira ibyiza bibiri byo kubaka urugo murakoze yego ibyiza bya mbere bishobora kurengana bibiri watubwira ntabwo bikomeza ndagaruka kuri iryo jambo
wari umaze kuvuga rijanye no gusaba neza cyangwa se no gusaba Imana imbere y'igihe cyane cyane nawe tubanza utarabitekerezaho ubitekereza ko utaragwenda utarabishira no mu bikorwa. Icyiza cya mbere nabonye umuhungu giti cyane n'ubwo ngiri muto iyo mwumvikana muri babiri iyo washatse neza nibyo za mbere. Iyo washatse neza wenda harimo wenda amagambo menshi ariko ndavuga iyo washatse umuntu uzi Imana wamenye Imana wakijijwe nta kugorana kubamo ibintu byose baramubona. Icya kabiri wenda mvuga ikindi cyiza cya kabiri mugira amahoro. Iyo washatse neza mu rugo rwanyu muba mufite amahoro. Wenda haza n'ikibi cyangwa se wenda n'akabazo wenda runaka mukabasha kugasolvinga neza cyane nta kibazo. Oya nibyo mwakoze. Iri topic ndende ahubwo ntikawumva ishuri tuzoyigarura kandi tuzonayigarura na jantiye yaje n'abandi n'amakapuzi mwiteguye kuzaba tubabaza. Ni ukuri mu by'ukuri ku rubyiruko iyo ni inama tubahaye kandi muyifate mugende musengere abantu muzabana nabo kuko urugo rwiza ni ijuru rito kandi na Bibiliya isivuga ngo ubonye ngo umugore mwiza ngo abone ikintu cyiza. Iyo rero ugeze mu rugo ugasanga urugo niho hantu ugiye kuba igihe kinini ugasanga tuhuje n'umuntu muza amadivorce ari mu kuhaba bamwe bari mu kurwana abandi bakicana abandi bakadivorsa bamaze iminsi ingahe kandi bari bakundana kubera bahisemo rimwe na rimwe amarangamutima gusa ngo ukeneye umugabo umeze gutya. Ariko iyo wasenze niyo wasanga wa mugabo afite amatwara menshi cyangwa umugore kubera amasengesho warayasevinze aza guha imbaraga zo kuyitwara kandi n'ubundi bikazarangira mwumvikana kuko ntabwo abantu babana batagize akantu batumvikana ariko gusenga ni inkingi ikomeye kandi zituma muba mu rugo rwiza. Twagiye turasa nk'abavuye muri ibyo ngibyo tugiye kubazanya utubazo dusanzwe nka diveri turangiza. Era watubwira umuntu wambaye neza kuri wowe aba yambaye gute? Murakoze. Umuntu wambaye neza giti cyane n'umuntu wambaye akikwiza. Kwikwiza ni gute? Ubu nyine hari style nyinshi ariko mu mico yacu ya Kinyamurenge ku ruhande rw'umudamu ku ruhande rw'umumama ku giti cyanje ni umuntu wambaye igitenge. Igitenge niko aba yikwishije n'igitambaro ahubwo ivete ko banzi igitenge ivete aba yashizemo ibintu umugore ku ruhande rw'abagore igitenge se akacyambara 24 hours. Oya si uko mvuga ku giti cyanje niko aba yikwije ntabwo ari ukuvuga ngo wenda cyambere wenda Monday to Sunday wenda mu gihe yambaye igitenge mu mwanya yambaye igitenge nibwo mbona nje aba yambaye neza nibwo uzubona washitse kandi jantiye azazambara gusa nagize umugisha reka mvuge kuri ako kantu wenda nawe araza kugategera. Ntabwo nubwo mumubona kuriya kuri TikTok ntabwo namukundishije kwambara igitenge. Ni ukuri ni amasengesho nimba ari bya sengesho wasenze kabere umwuka wamujana watu wacu bakundira ibintu ngomba kubiweka niyo ngomba kwambarira nzazambara ubona ko nikwishe kandi isura mwana ntabwo atazagira. Umuntu wikwije kuri iranzi ni umuntu wambaye igitenge. Umugabo umuntu wikwijije ku ruhande rw'umugabo nuko nyine ari iterambere ryaje mbere abagabo twiyambariraga neza gusa nyine nuko hajemo nyine iterambere niko navuga ariko umugabo wambaye ipantaro yiwe idashanyutse nta mahoro
pantaro itari deshire ntayimanure simbizi ikabutura hashushe cyane ntaba yikwije. Okay, ikabutura nabyo ni hatari. Okay, aba yaguye ni uko ugenda rero. Oya atubwiye umugani igitenge hanyuma umugabo wambaye ikabutura kameramani arababyumva. Twagiye kuri Ivete, tubwire kuri wowe umugore wambaye neza umeze gute? Umugore naje sinshobora nawe ni urukandi n'igitambaro. None se ntambaye umusatsi ko ubwo birizi bavuga umugore mwiza, umusatsi w'umugore nibwo bwiza bwe. None nashyiraho igitambaro atazabahishe bwa bwiza bwiwe. Ariko yambaye igitenge aba yikwishije kamere niyo atashyiraho ikindi mu mutwe, ariko gakurira nziwe niko aba ameze. Nawe kuko yambaye igitambaro. Naho umukobwa wambaye neza. Abakobwa mufite ibibazo muri ino si, muri kwambara nabi cyane, abantu bakaba bagira inama bakananira sinzi icyabateye. Nawe bagira inama, umukobwa mwiza ni umukobwa umeze wambaye neza ukwijije, wambaye ijipo ry'igitenge rirerire n'ishati y'igitenge. Umukobwa wikwije ibyo ngibyo gusanga byavuyeho. Oya, umukobwa mwiza w'umuwikwije ntakuriye n'uwo kameramani atangira ngo akumanure ukuntu wambaye neza, ijipo rika hasi umeze neza wikwijije. Si ngombwa ngo ribe igitenge ariko wowe ni wowe, si ngombwa ngo ribe igitenge ariko ribaherereye ni sawa. Ariko kandi gawe bari igitenge kiza gisaga nk'umwambaro wacu wa gakondo. Iyo wambaye igitenge wacomotse, iyo wambaye amahuzu wafashe amahuzu y'isi y'ibigezweho. Ariko pressure ahantu ngaruka ikabutura gusa nuko ndi guseka. Oya ntari ikabutura ku bagabo, atari abana. Nawe twenge bigabanutse ni ukuri nta kibazo, gusa nta kibazo kirimo cyane. Aba yikwishije ntabwo aba yikwishije kaka. hata nyine njera atakuri njewe mbaye seriye kuri umuntu wambaye neza ni umuntu wambaye ibintu bimuha amahoro, ibintu biri comfortable kuri we. ibintu biri comfortable ahubwo biba bimurya se umwenda kugira intuze. Hari igihe ujya usanga umuntu yambaye nk'akajipo kagufi cyangwa se nk'ikabutura ugasanga ikabutura se kwiguha guha amahoro utagufashe cyane. Ariko hari igihe nyine muri wowe uza wumva ukumva ntabwo, ukabona nyine abandi bari kukujaginga nyine ntugire amahoro muri wowe. Ariko igihe wambaye ikintu niyo cyaba kimeze gute ariko wowe ukumva ufite amahoro, nicyo gihe nyamara reba hose imbyemere aho ngaho gusa. Aho ukuvuga ngo ni igihe umuntu yambaye iby'umuco wemera, kubera ko twebwe hano hari muri ku cyacu dusengera nk'abamariko hari umunsi ushoboye gusa akazambaye ikabutura. Urumva rero ntabwo wavuga uwo ni umuco wawe, ntabwo aba ari comfortable yuko yambaye. Igihe wenda twavuga icyo gihe kereka ari umuco wacu wenda uzatwemerera ku bagabo kwambara ikabutura, cyangwa umukobwa kwambara nabi ngo yambaye nyine ijipo, ubu uzaba wumva wakoze ibyaha zose kubera ko nyine atari umuco wawe. Ariko ku banyamahanga bakumva bo ntacyo nta kintu bibatwaye. Ngaho iranzi nakomeza duhe komantere ku ikabutura ku bagabo, natubwiye niba ari icyaha cyangwa niba ntacyo bitwaye. Murakoze cyane, gusa umuco uragoye. Wenda nk'ubu nyine buze ngo ikabutura wenda nta kibazo ifite. Bene wacu hano mu kanya
hari ukuntu nyine wenda bashobora bavuga ngo hari ukuntu nabaye ariko nahangutse ariko ikabutura ndumva ku giti cyanje ndumva nayambara mu gihe ndi mu rugo nta mahoro nabwo ngifite abana bato reka mvuge gutyo tuvuga n'ibifite ngo tubesereye ngifite abana bato nta kibazo ariko wenda hano hanze nubwo na rimwe na rimwe biducika ugasanga tuyigeranye kuri shop no muri gym n'ahandi nta kibazo. Okay, Yvette komeza ku bagabo ubona imyambarire myiza ku mugabo umwambaro mwiza ku mugabo ari umeze gute? Ikibazo kiragoye kubera nyine ntabwo ndi umugabo ariko ibibahaye amahoro nibyo byiza. Twagiye ni iyihe favorite color yawe? Umukara. Wana wambaye ni ibihe byuzuye uburyo ukavuga ati ndumva meze sawa? Byinshi ni ukuri ni byinshi ariko hari ibyuzuye uburyo ukavuga ati ukanakumva ukavuga ati maze iminsi ntarya ikintu nubwo ndi koko ikintu kiza kigira ahantu kinkora ibyuzuye uburyo ukumva imeze sawa? Umuceri na chips imboga spinach abantu umusozi amubona Yvette yabasuye unavuga ngo umuceri na chips na spinach nibyo biryo kawunga wapi? Ariko tubikunda ndayikunda. Komeza kuri iranze watubwira nawe ibiryo ukunda your favorite food. Yego ni ukuvuga ngo utateguye inkoko ntabwo uba wagize ntabwo watetse inkoko y'isosi yokeje imeze gute? undi inkoko y'isosi ihene yokeje n'ihene yokeje ariko kandi wirimo utangira uteke hanyuma ibiryo amakaraho abo nyine ibiryo by'ubuzima bwiza n'imboga ibiryo bisanzwe umutsima cyangwa ibiceri kawunga yo kabisa nibyo biryo bya mbere ngira ngo byacu gakunda n'ibirayi byiza cyane kawunga n'ibirayi Yvette umuceri na spinach na chips. Aha mwatubwira favorite color yanyu? nkunda umweru. Reka tugana ku musozo mu bw'abantu inama nk'ibintu bibiri mwifuza ko bazagenderaho muri 2025 muri uyu mwaka musha wababwira ngo njyewe kwe nararibonye iki n'iki mwagenda gutya bikagenda neza mukazarangiza umwaka mwishimye. Ibintu bibiri gusa ushobora guha abantu inama cyangwa se ikintu cyose ushobora gusangiza abantu kugira ngo kizabafashe muri uyu mwaka musha twatangiye. Murakoze. Inama ya mbere nababwira muri uyu mwaka twatangiye umuntu wese ufite inshuti nziza ayikomereho kabisa kuko iyo itakaje kugira ngo uzabone indi biravuna. Inshuti nziza kuri wowe duko bisenja kuri ben kandi nabiteganyije inshuti nziza kuri wowe ni umuntu umeze gute? ni umuntu usenga umuntu w'umukristo yego. Muzatakaza inshuti muri uyu mwaka mukomere ku nshuti. Icya kabiri ni ukwiha intego. Iyo udafite intego iminsi gusa irashira ugasanga tugeze muri Disemba nta kintu nyine wenda umuntu ubasha kugeraho cyangwa gukora. Icyo kintu nicyo kabisa hari abantu cyane uzi babaho gutyo nta kintu kamamara umunsi atanga upangiye ukwezi nta gahunda ariko iyo ufite intego bigufasha nyine gupuraninga utuntu twawe neza. Urakoze cyane singiza Yvette nawe natubwire ibintu bibiri twagenderaho muri uwo mwaka cyangwa bitatu
inama ushobora gutanga ku bantu cyangwa ikintu washakaga ku bantu icya mbere nabwira abantu